Dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 5. Bibiliya iravuga ngo kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu ari we Yesu Kristo. Amen. Tugiye kuganira n'isi yose. Ijambo rivuga ngo hariho umuhuza umwe. Hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu. Ntihariho babiri, ntihariho batatu, ntihariho bane. Hagati y'Imana n'abantu hariho umuhuza gusa. Uko uri kose, ibyo wahamagariwe byose, umwanya ufite, itorero uyobora, nubwo waba uyobora isi yose, ufite itorero rinini, abo bantu bawe uyobora nturi umuhuza wabo n'Imana. Kuba wakwigisha umuntu ijambo ry'Imana, kuba umuyoboye, kuba ari umuyoboke wawe cyangwa se ari we muyobozi we, kuba waramwigishije ubutumwa bwiza, kuba ari wewe Imana yanyuzemo kugira ngo amenye ubutumwa bwiza, nturi umuhuza we n'Imana. Hariho umuhuza gusa umwe n'Imana, kandi Bibiliya yavuze ngo uwo muhuza w'abantu n'Imana nawe ngo ni umuntu amuvuga izina, aravuga ngo ni we Yesu Kristo. Hari Imana imwe, hariho zibiri, ariko hagati y'Imana n'abantu hariho umuhuza gusa umwe. Niyo jambo tugira ngo tuganire. Turavuga gusa amajambo agera kuri abiri. Turavuga uwo muhuza, tuvuge n'icyo yagize abo bantu bose ahuza n'Imana. Mu isezerano rya kera hariho abayobozi b'iyobokamana bahuzaga abantu n'Imana. Abo bitwaga abatambyi. Bahagararaga mu cyimbo cy'abandi, bagakora ibintu bitatu. Bagatamba ibitambo. Nta wundi muntu wari wemerewe gutamba igitambo keretse umutambyi ukomoka kwa Lewi. Byari ikosa, cyari icyaha ku bandi badakomoka kwa Lewi kuja gutamba ibitambo. Icyo rero uwagikoraga yabaga atemewe. Bahuzaga abantu batanga ibitambo, bakabigisha amategeko, barangiza kandi bakabasabira umugisha. Bibiliya iratubwira ngo hariho ubwoko bumwe gusa bw'abatambyi, hakaba n'inzu ya Aroni yakomokagamo abatambyi bakuru. Abandi babaga abatambyi bakomotse kwa Lewi, ariko Aroni nawe ukomoka kwa Lewi akaba ari ukomokamo n'abatambyi bakuru. Reka noneho turebe Yesu. Yesu ntiyakomokaga mu buryo bw'umubiri, ntiyigeze akomoka kwa Lewi, ariko aba umutambyi kugira ngo ahindure ordre y'ubutambyi y'uburyo ubutambyi bw'umubiri cyangwa bugaragara, ashyireho ubutambyi mu buryo bw'umwuka. Yesu Kristo aba umutambyi w'iteka ryose, atari ukomoka kwa Lewi, akomoka kwa Yuda, kugira ngo ahindura abandi bantu bose kuba abatambyi.
turavuga ibyanditswe byinshi kandi turagenda gahoro kugira ngo abantu bumve icyo dushaka kuvuga mu ijambo ry'Imana. Bibiliya izitubwira mu Baheburayo usomye ku gice cya 2:16. Bibiliya izivuga ngo Yesu Kristo ntiyatabaye abamarayika, ngo yatabaye urubyaro rwa Aburahamu. Ngo nicyo cyatumye ngo yari akwiriye gushushanywa na bene se muri byose, ngo ababere umutambyi mukuru w'imbabazi kandi ukiranuka mu by'Imana, abe n'impongano y'ibyaha zacu. Mbere y'uko Yesu aba umutambyi, yabanjije gusa natwe, aba umutambyi mukuru w'imbabazi ndetse kandi ukiranuka mu by'Imana. Hariho umutambyi umwe gusa mukuru hagati yacu n'Imana, ukiranuka mu by'Imana wenyine, kandi uwo mutambyi niwe wabaye impongano y'ibyaha z'abantu. Bibiliya ikavuga kandi ngo uwo mutambyi wacu, ibyo twizera byose, Yesu Kristo ngo niwe mutambyi wo kwizera kwacu. Mu Baheburayo igice cya 3:1, Bibiliya ivuga ngo nicyo gituma bene data bera, mwebwe abafatanyije guhamagarwa kuva mu ijuru, mukwiriye gutekereza Kristo ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera, ukabyatura. Abantu bose bahamagawe n'ijuru, abantu bose bahamagawe n'Imana, abantu bose Imana yahamagaye, ab'Imana yavuze ngo nimuze kuri yo kubw'agakiza, ngo bagomba gutekereza kuri Kristo. Icyo Bibiliya ivuga, iravuga ngo ni ukuha Kristo agaciro. Abo bantu bose bagomba guha Kristo agaciro, bakamenya kuko ari we mutambyi, bakamenya kuko ari we ntumwa n'umutambyi w'ibyo twizera kandi tukabyatura. Bibiliya itubwira ijambo ryiza cyane. Bibiliya kandi iravuga ngo mu Baheburayo igice cya 4:14-16, ngo nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye, ngo wagiye mu ijuru, ari we Yesu umwana w'Imana, ngo dukomeze ibyo twizeye tukabyatura. Kubera dufite umutambyi Yesu Kristo utari hano, uri mu ijuru, uduhuza n'Imana ntaraha. Abaduhuza n'Imana ntibari muri kino gihugu, uduhuza n'Imana ari mu ijuru. Bibiliya itubwira ngo ni umwana w'Imana, ikatubwira ngo umutambyi dufite ngo abasha kubabarana natwe. Bibiliya iravuga ngo yarageragejwe mu buryo bwose. Umutambyi dufite aratandukanye nanjye. Yesu nakubera umutambyi kuko sinshobora kubabarana nawe, ariko umutambyi dufite, umutambyi wawe wa Mukristo, umutambyi wawe wa mushumba, umutambyi wawe mu bibazo ufite, abasha kubabarana nawe kuko ngo yarageragejwe no muri byo byose, ariko ngo ntiyakora icyaha. Bibiliya ikavuga ngo kubera dufite uwo mutambyi, ngo twegere intebe y'ubuntu, ngo tudatinye, ngo kugira ngo tubabarire. Nta yindi confidence yo kwegera Imana usibye yuko dufite umutambyi wacu uzi intege nke zacu, uzi imibabaro yacu, uzi kunanirwa kwacu. Uwo mutambyi kubera ko tumufite, ngo tuba tuje imbere y'Imana dufite ubushizi bw'amanga. Uwo nguwo iyo tugeze imbere ye, icyo duhabwa cya mbere si ukutwigizayo, ni imbabazi, ni ukutubabarira, kandi ngo mu gihe gikwiriye. Igihe gikwiriye ni igihe ukeneye imbabazi, urazihabwa kubera ko ufite uwo mutambyi. Bibiliya ikavuga ngo umutambyi mukuru wese ngo yatoranywaga mu bantu, agashyirwaho gukora ngo ibyerekeye Imana kubw'abantu.
ngo kugira ngo ature amaturo abe atambe n'ibitambo by'ibyaha, kandi abashe no kwihanganira abatagira ubwenge n'abayobye, kuko nawe agoswe n'integeke. Ngo ni nako Kristo atihimbarishije kwigira umutambyi mukuru, ahubwo ngo yabihawe n'iyamubwiye ati uri umutambyi, uri umwana wanje, uyu munsi ndakubyaye. Kandi aramubwira ngo kuko yavuze ahandi ngo uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Imana ubwayo niyo yavuze ngo Yesu Kristo niwe mutambyi wacu. Urashobora kuba uri umushumba, urashobora kuba uri umuvugabutumwa, urashobora kuba uri umuhanuzi wiyita umutambyi, ukabwira abakristo kuko atari abatambyi. Bibiliya yaguhakaniye. Umutambyi ni umwe mukuru, ni Yesu. Niwe uzi imibabaro yawe, ni nawe ufite imbabazi, niwe ushobora kubatabara, niwe utuma begera Imana badatinya. Imana ngo yise Yesu Kristo ngo ni umutambyi mu buryo bwa Melikisedeki, kandi ngo niwe ngo watwinjiriye ahera cyane. Aho turimo tuje niho Yesu yatugendeye nk'umutambyi wacu, ngo ni nayo mpamvu natwe tuzaje. Bibiri kavuga ngo aho Yesu yatwinjiriye, ngo atubanjirije, ngo amaze guhinduka umutambyi mukuru w'iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Imana ishimwe kuko umutambyi w'abakristo yinjiriye ahera hatubatswe n'intoki z'abantu. Imana ishimwe kuko umutambyi w'abera, umutambyi w'abana b'Imana atari hano yababanjirije. Iyo ngiyo nabo bazaje. Rero Yesu ni umutambyi w'iteka ryose. Kugira ngo dusobanukirwe Yesu ukuntu ari umutambyi mukuru kandi ari uwacu, Bibiliya yatubwira ngo Melikisedeki ngo yari umwami w'Isaremu, ngo umutambyi w'Imana isumba byose. Ngo Aburahamu ngo yaramusanganiye, ngo ubwo yatabarukaga avuye gutsinda abami, ngo Aburahamu amuha kimwe mu icumi. Bibiliya yatubwira ngo baha Aburahamu umugisha, Aburahamu nabamuheza ngo icyacumi cy'ibyo yari atunze byose. Ngo uyu Melikisedeki izina ryiwe ngo risobanura uburyo bubiri. Ijambo rya mbere ngo risobanura umwami wo gukiranuka. Si umwami w'ahantu, ni umwami wo gukiranuka. Ijambo rya kabiri agasubira bigasobanura umwami w'amahoro. Melikisedeki si umwami w'ahantu, ni umwami wo gukiranuka, ni umwami w'amahoro. Kandi ayo mazina ni amazina ya Yesu. Bibiliya ikavuga ngo uwo Melikisedeki ngo ntagira se, ngo ntagira na nyina. Ntagira se, ntagira na nyina, ngo ntagira na sekuru, ntafite itangiriro ry'iminsi cyangwa iherezo y'ubugingo. Aho ngaho uyo abantu bazashikaho bakamwibaza, umuntu utagira itangiriro ry'iminsi, ntagira iherezo ry'ubugingo, umuntu utagira se, ntagire nyina, ntagire sekuru, uwo muntu ni nde? Ni umwami wo gukiranuka, ni umwami w'amahoro. Nuko Bibiliya ivuga. Noneho Bibiliya ikarangiza iduhumuriza tubwira ngo uwo Melikisedeki ngo ashushanywa ngo n'umwana w'Imana, ahora ari umutambyi iteka ryose. Ni ukuvuga ngo Melikisedeki urumva ko arakomeye, yahesheje Aburahamu umugisha. Umuntu utanga umugisha ngo aba ari mukuru. Iyo umuntu aguha umugisha, aguhesha umugisha, aba ari mukuru kuri wewe. Bibiliya ikatubwira rero ngo yahesheje Aburahamu umugisha. Aburahamu aramuheza icyacumi. Icyacumi cyatanzwe ubwa mbere na Aburahamu agiha Melikisedeki. Icyacumi nticyadutse mu gihe cya Mose. Icyacumi cyazanywe na Aburahamu sogokuruza wo kwizera, aha amaze guheshwa umugisha.
n'umutanzi Melikisedeki. Ariko icyo nashaka kuvuga uwo Melikisedeki ngo yari umwami wo gukiranuka akaba n'umwami w'amahoro, kandi ayo ni amazina ya Yesu, kuko Yesu ari umwami wo gukiranuka, ni nawe gukiranuka kwacu, akaba n'umwami w'amahoro kandi akaba n'utanga amahoro. Ariko baravuga ngo nubwo Melikisedeki yari akomeye ngo ashushanya, ni ukuvuga ngo yabereyeho muri ibyo byose bivugwa kuri Melikisedeki, yabereyeho gushushanya Yesu Kristo, kandi uwo Yesu Kristo ngo ni umwami, ngo ni umutanzi w'iteka ryose. Uvuga ngo Melikisedeki niwe muto kuri Yesu Kristo, bivuga ngo Yesu Kristo ntagira se ntagira nyina. Yesu Kristo ntafite itangiriro ry'iminsi, ntafite n'iherezo ry'iminsi, ntagira abasekuru. Bene data, dufite umutanzi witwa Yesu Kristo, kandi uwo Yesu Kristo umutanzi wacu niwe mwishingizi w'isezerano rirusha ayandi yose ibyiza. Niwe si umutanzi gusa, ahubwo ni n'umutanzi, ni n'umwishingizi w'isezerano risha. Imvugo Bibiliya ivuga, iravuga ngo nicyo cyatumye Yesu Kristo aba umwishingizi w'isezerano rirusha rya rindi kuba ryiza, kandi ba bandi babaye abatanzi benshi kuko urupfu rubabuza guhoraho, naho kuko ahoraho iteka ryose afite ubutanzi budakuka. Nta mutanzi uzakuraho Yesu. Nubwo hari abantu batangira imirimo, batangira amatorero bakaguka, bakigira abatanzi, bakigira abahagarariye abandi ku Mana, ndagira mbabwire ati mbakure inzira ku murimo. Siko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo Yesu Kristo niwe mutanzi udakuka, niko Bibiliya yavuze, uhoraho iteka ryose. Bibiliya ikatubwira ngo nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe, kuko ahoraho iteka ryose abasabye ngo abasabye. Turagira ngo twumvikane kuri iri jambo. Aha nta negosiyasiyo, nta no gutunga umuntu agatoki. Ndagira ngo ubwira aya magambo yumve neza. Yesu Kristo urupfu ntirwamukuyeho, yanesheje urupfu, kandi yecishije urupfu rwe, kuko ngo ahoraho iteka ryose, ngo ni umutanzi udakuka. Ijambo rya kabiri ngo kubera iyo mpamvu abasha gukiza. Yesu wenyine niwe ufite agakiza, ushobora gukiza kandi akiza abandi abo yegereza Imana. Nta wundi muntu wakwegereza Imana, nta bikorwa byawe byakwegereza Imana, nta myitwarire yawe yakwegereza Imana, nta kintu na kimwe cyakwegereza Imana. Hashimwe Yesu Kristo, umutanzi w'iteka ryose, watwegereje Imana. Nta wundi muntu wiyita amazina, wizamure, wiyita umuhanuzi, ubeshe, nta bantu wakwegereza Imana. Yesu Kristo niwe watwegereje Imana twese, kandi niwe ushobora kudusabira. Mwijuru imbere y'Imana bituma rumvugira n'umukuru w'abatanzi, kandi yitwa Rukundo. Umuntu utuvugira ku Mana, umuntu utuvugira ku Mana bikumvikana ni Yesu. Kubera iki? Niwe kandi uzi ibyo dukenye, uzi imibabaro yacu. Abandi bose ni abatanzi baresha. Twese turi abatanzi nk'abakristo, twese, ariko umutanzi twese uduserukira imbere y'Imana ni Yesu Kristo. Byari bikwiye ko tugira umutanzi mukuru umeze atyo, wera, utagira uburiganya, utandura, watandukanyijwe
n'abanyabyaha kandi washizwe hejuru y'amajuru. Umva umutanzi ukwiriye, umva umutanzi abakristo bakwiriye. Abakristo barayobejwe ntibaramenya umutanzi wabo. Umutanzi wacu uko ameze, ijambo rya mbere arera, abandi bose ni abatanzi batera bezwa n'uwo mutanzi. Ijambo rya kabiri, ntagira uburyarya. Ijambo rya gatatu, ntiyandura. Ijambo rya kane, atandukanyijwe n'abanyabyaha. Ni ukuvuga ngo ni set apart, ari ku ruhande, atandukanyijwe n'abitwa abanyabyaha. Kandi bikatubwira ngo yashizwe hejuru y'amajuru. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo dufite umutanzi, niyo mpamvu tugomba kwegera Imana. Dufite umutanzi utandukanyijwe n'abandi, uduhuza n'Imana bikemera. Bibiliya ivuga ngo mu byo tuvuga bikomeye ni iki? Dufite umutanzi mukuru umeze wicaye iburyo bw'intebe ikomeye cyane yo mu ijuru. Uwo mutanzi, ubwo umutanzi wese ashirirwaho umurimo wo gutura amaturo no gutamba igitambo, nicyo gituma na wa wundi nawe akwiriye kugira icyo atura. Iyaba yari mu isi ntaba abona uko aba umutanzi, kuko hasanzwe abandi batanzi batura amaturo kuko bitegetswe n'amategeko. Ariko mu rya kabiri byo hakinjiramo umutanzi mukuru. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo iwe yabaye umutanzi, yongera kandi ubuzima butagira iherezo, hahiriwe abagufite. Yesu Kristo yabaye umutanzi, yongera kandi aba igitambo. Ariko ahora ari umutanzi iteka, n'igitambo ciwe agitamba iteka ryose biba bihagije. Turagira ngo turangize tuvuga gutya. Ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutanzi mukuru w'ibyiza bizaza, anyura mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana rwose, ritaremwe n'intoki. Ibyo ni ukuvuga ngo ritari ibyo mu byaremwe ibi. Kandi kuko abantu bagenewe gupfa rimwe, hanyuma hakabaho urubanza. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo ubutanzi bwe aho butandukanye n'ubw'abandi, iwe ubwe ni umutanzi w'iteka ryose. Ijambo rya kabiri, igitambo cye ni igitambo kimwe cy'iteka ryose. Ijambo rya gatatu, naho yatambiye igitambo hataremwe. Aho Yesu yatambiye igitambo si mu byaremwe ibi, yatambiye igitambo mu ijuru. Niyo mpamvu turirimba ngo dufite umuntu utuvugira, n'umukuru w'abatanzi ari mu ijuru. Abatuburanira ntibabaha. Hari abakozi bazi kuko hari abandi baburanira abandi, abwira abandi ati Imana bababarire. Icyo ni ikintu. Yesu niwe utuburanira, Yesu niwe utuvuganira mu ijuru. Yesu niwe wenyine ufite ubwo bubasha bwo kugira ngo atuburanire, nta wundi. Yesu Kristo niwe utuburanira. Umva uko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo kandi ubwo dufite umutanzi ukomeye utwara inzu y'Imana, ngo twegere dufite imitima y'ukuri, twizera rwose, tudashidikanya, imitima yacu iminjiriweho
kutimenyaho ikibi. Dufite umutambyi niwe utwara, niwe metre, niwe ujejwe inzu y'Imana. Nta wundi mutambyi ukontorora inzu y'Imana, ni umutambyi umwe ari we Yesu Kristo. Hashimwe Yesu Kristo watubereye umutambyi. Amaze gutamba igitambo rero no gukora ibyo byose tumaze kuvuga, twe aduhindura ubwoko bw'abami n'abatambyi. Umukristo ukijijwe uyu munsi ni umutambyi, uwakirishijwe ejo ni umutambyi, umuyobozi ni umutambyi. Abakristo bose ni abatambyi b'Imana ihoraho. Ijuru icyo risingiriza Yesu, n'igituma Yesu ahabwa icyubahiro, Bibiliya iravuga ngo nuko yaremye byose, kandi nuko ngo yacungura Imana ngo indimi n'imiryango yose, ngo agahindura ubwoko bw'abami n'abatambyi. Abakristo bose ni abatambyi. Bibiliya ivuga gute? Bibiliya iravuga ngo ariko mwebwe muri ubwoko bwatoranijwe, ngo abatambyi b'ubwami, ishanga ryera, abantu Imana yaronse. Kera ntimwari ubwoko, ngo ariko ubu ngubu muri ubwoko bw'Imana. Igihe Yesu ngo yafashe igitabo amenagura ibimenyetso mu byahishuwe, Bibiliya ivuga ngo bararirimbye indirimbo nshya, baravuga ngo urakwiriye guhabwa icubahiro, urakwiriye gushimwa, urakwiriye gushirwa hejuru, kuko ngo wacunguriye Imana indimi n'imiryango yose, ngo bahindura ubwoko bw'abami n'abatambyi. Ndagira ngo nkubwire ngo wa mukristo, ndagira ngo nkubwire ngo uri umutambyi. Umwenda wakingirizaga hera watabutsemo kabiri. Nimba hari abantu bakubwira ati wewe ntiwaje ku Mana, ndaje kugusengera kugira ngo ijwi ryaje n'Imana yumve, barakubesha. Imana irakumva, Imana irakuzi, Imana ikwitayeho, Imana izi ijwi ryawe. Nta wundi wagusengera kuruta Yesu. Yesu niwe ushobora kugusengera wenyine, kandi ibyo agusengeye bikumvikana. Njye nagusengera nka pasiteri, n'undi mupasiteri yagusengera, n'abandi bose bagusengera, nawe wansengera. Ariko nta wundi muntu hano ku isi ufite uburyo bwo gusenga no kuja imbere y'Imana ngo asabire abandi niwe wumvikana kuruta wewe. Abakristo baje gusengesha bigaragaza kuko batazi ko ari abatambyi. Abakristo bagenda bunika imitwe, nsengera, bazi ngo hari uwundi ushobora kubasengera, hari umupasiteri wabasengera bigacamo. Iyo ni imyumvire yo mu isezerano rya kera, nawe uwo mutambyi. Pawulo yabwiraga abakristo ngo umuntu usabire, kuko nawe yavuga ngo ndabasabira. Buri muntu wese w'umukristo afite uburenganzira bwo kugera ku Mana, kandi akahagera atitwaje amaraso ye, yitwaje igitambo cya Yesu Kristo, anyuze kuri uwo mutambyi. Icyifuzo cyawe nticyumvikana kubera ko nagusengeye, kubera ko ndi yagusengeye. Hari abantu rero bigize abanyamasengesho, baravuga ngo n'abinginzi ni abantu bazi gusengera abandi. Ibyo ni uburyo bwo gusubiza abantu mu bubata. Uko usengera abakristo niko nabo bagusengera. Si wewe ufite ijwi ryumvikana kurutabo. Mureke ibintu byo gusengesha no kuraguza, mukuraho ubutambyi bwa Yesu. Yesu niwe mutambyi pe, niwe muhuza hagati yacu n'Imana. Abayobozi bariho kandi turabemera, Bibiliya yabahaye inshingano nizo gusabira abakristo, n'abakristo nabo bagomba kubasabira. Icyo Bibiliya itemera nuko hari abantu bigira ba special mu gusabira abandi, kandi batasabira cyangwa batakwisengera. Mwigisha abakristo kwisengera no kuja imbere y'Imana, Imana yakumva
hariho umuhuza umwe gusa hagati y'abantu n'Imana, Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ijambo ry'Imana rituganze. Amen.